Yesu ashimwe bene data, ndabasuje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Imana ibiteho kandi bagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye kuri Imana nziza, uri Imana ikomeye, wabanye natwe uraturinda. Umwami, icyubahiro ni icyawe. Tugeze imbere y'ubwiza bwawe, duciye bugufi kugira ngo twese utuboneze rwose, dukure umugayo wose watugaragayeho mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira, usubane natwe muri umwanya wo kuririmba, utwemerera indirimbo ikubera umubavu uhumura neza, kandi uyu mwanya ntube impfabusa bw'umugisha. Icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze, mu izina rya Yesu Kristo dutumiye Mwuka Wera kugira ngo aganze ategeke. Urakoze kumvishe gusenga, icyubahiro ni icyawe n'iteka ryose, amen. Tugiye gukomeza turirimba indirimbo ya 19 mu ndirimbo z'agakiza. Mana turategereje kwakira uwo Mwuka wawe, tumugusabye twizeye, mutwoherereze Mana, Mana yacu, Mana yacu, ohereza Umwuka wawe mu mitima yacu twese, kuzuriza isezerano. Mana yacu, Mana yacu, ohereza Umwuka wawe mu mitima yacu twese, kuzuriza isezerano. Kongera ucana umuriro mu mitima yacu twese, ibitagushimishije ubitwikisha umuriro. Mana yacu, Mana yacu, ohereza Umwuka wawe mu mitima yacu twese, kuzuriza isezerano. Mana yacu, Mana yacu, ohereza Umwuka wawe mu mitima yacu twese, twuzuriza isezerano. Duhe imitima iboneye, tuve mu gasuzuguro, utubere umwami twese, utegeka abantu bawe. Mana yacu, Mana yacu, ohereza Umwuka wawe mu mitima yacu twese, kuzuriza isezerano. Utwuzuzi misi yose urukundo rwawe Mana, tuba inzu y'Umwuka Wera, ahore muri twiteka. Mana yacu, Mana yacu, ohereza Umwuka wawe
mu mitima yacu twese twuzurize isezerano, kandi impano z'uwo mwuka uzitugabire mwami, ndetse ukize n'abarwayi nabo bakumenye mana, mana yacu, mana yacu, ohereza umwuka wawe mu mitima yacu twese, twuzurize isezerano, mana yacu, mana yacu, ohereza umwuka wawe mu mitima yacu twese, twuzurize isezerano. Amen, amen. Indirimbo iratubwiye ngo mana turagutegereje, turategereje kwakira uwo mwuka wawe, tumugusabye twizeye, mutwoherereze mana. Imana ishimwe cyane. Bene data, birakwiye ko nawe unkurikiranye utegereze uyu mwuka wera, utegereze uyu mwuka w'Imana kugira ngo azabane nawe, kugira ngo umenye uko witwara muri ibi bihe, kuko turi mu bihe bigoye, turi mu bihe biruhije. Umuntu adafite mwuka wera yayoba, ariko iyo tubonye mwuka wera tunyura mu nzira nziza, tugakora ibyo Imana ishaka, kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo abayoborwa n'umwuka w'Imana abo nibo bana b'Imana. Mwene data, ukeneye mwuka wera, nawe ukwiye gusengera isengesho ugasaba Imana ikakwereza umwuka wera, kugira ngo umenye uko witwara, umenye ibyo ukwiye gukora, umenye uko ukwiye kugenda, kandi umenye iby'uru rugendo, kuko mwuka wera akora byinshi muri twe iyo tumufite. Mwuka wera tumara ubwoba, mwuka wera atumenyesha amakuru, mwuka wera atuma duhamya Imana. Imana ishimwe cyane. Mwene data, nawe mwuka wera uramukeneye. Uyu muririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo tumugusabye twizeye, mutwoherereze mana. Nawe musaba umwizeye, saba Imana ikoreze mwuka wera, kandi ukomeze wizere ko biri bukoreke, ukomeze wizere Imana kuri bubikore, Imana iri bubikorere, kuko umwuka wera ni isezerano rya buri muntu wese. Yesu Kristo ari gusezera intumwa, abigishwa be yaravuze ngo ngiye kwa data, ningerayo nzamusaba aboherereza umufasha. Uwo mufasha ni umwuka wera. Mwene data, ni isezerano twahawe, nawe uramukeneye, nanjye ndamukeneye, kugira ngo dukomeze uru rugendo tudacitse intege, kugira ngo dukomeze urugendo tutaguye mu nzira. Imana ishimwe cyane. Ngo mana yacu, mana yacu, wohereze uwo mwuka wawe mu mitima yacu twese, twuzurize isezerano. Imana ishimwe. Bene data, namwe nimusengera isengesho, nanjye nkomeze nsengera isengesho, ngo wohereze uwo mwuka wawe mu mitima yacu twese. Ni imitima yacu twese, uramukeneye, nanjye ndamukeneye, kuko ni isezerano. Ni isezerano Yesu Kristo yadusigiye. Imana nibikorere kwiyubahisha, ikohereze uwo mwuka wera, nanjye munyoherereze, kugira ngo itwuzurize isezerano. Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro, kugira ngo umwuka wera abashe kutuyobora. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo muyoborwe n'umwuka iteka, ngo nibwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Mwene data, ukeneye mwuka wera, nanjye ndamukeneye. Turi mu bihe turi kwinjira mu bihe bya Pentekoste. Nyemerera
iyi Pentekote ntigusige nk'uko wari uri, ahubwo iguhindure mushya, nawe wuzuzwe Mwuka Wera, nawe usenderezwe Mwuka Wera kugira ngo umenye uko witwara, kuko nuyoborwa n'Umwuka ntabwo uzakora ibyo kamere irarikira, ahubwo uzakora ibyiza gusa. Imana ishimwe cyane. Ngo wongere ucane umuriro mu mitima yacu twese, ibitagushimishije ubitwikisha umuriro. Imana ishimwe. Birakwiye ko Imana yongera ikatuvugurura, ikatugira bashya. Oh haleluya! Abuzuye Umwuka Wera ikamuvugurura, imbaraga z'Imana zikakorera muri twe. Oh haleluya! Imana ishimwe. Ibitayishimishije, ibidashimishije Imana byose dukora, ibyo tugenderamo, ibyo twakoze, ibyo byose ikabitwikisha umuriro, ubundi tukayoborwa n'Umwuka, tukaba abana b'Imana, tugakora ibyo Imana ishaka, kubera ko Imana yaturemeye imirimo myiza. Niyo mpamvu ibitayishimisha byose ikwiye kubitwika, ikabitwikisha umuriro kugira ngo ikomeze tunezererwe. Imana ishimwe. Ngo duhe imitima iboneye, tuve mu gasuzuguro, utubere Umwami twese, utegeka abantu bawe. Imana ishimwe. Mwene data, ndakwinginga kugira ngo nawe usenge iri sengesho, kugira ngo Imana iguhe umutima uboneye. Imana ishimwe cyane. Uve mu gasuzuguro ka Satani, uve mu bubohe bwa Satani. Umutima uboneye niwe Imana yishimira. Niyo mpamvu nkwinginga kugira nawe ukomeze usenga Imana igukure mu bubata bwa Satani, gukure mu bibi, gukure mu bidafite umumaro. Umutima wawe ubonere, nanjye uwanjye ubonere, kugira ngo Imana ikomeze tunezererwe kandi twishimire, kuko bene data hari ingororano kandi tugomba kwiboneza nk'uko Imana iboneye. Imana irera, natwe tugomba kwiyeza uko bwije n'uko bukeye. Imana yaduhamagariye twese gukizwa no kwezwa n'Imana idushakaho. Imana ishimwe cyane. Ngo twuzuze iminsi yose urukundo rwawe Mana, tube inzu y'Umwuka Wera ahore muri twe iteka. Imana ishimwe. Imana birakwiye ko ikuzuza urukundo mwene data, birakwiye ko ikuzuza urukundo, birakwiye ko nanjye nyuzuza urukundo, kandi ngo Imana ni urukundo, kandi tugomba gukunda bagenzi bacu nk'uko twikunda, tugakunda abantu bose tutarobanuye ku butoni. Umuririmbyi niwe waririmbye uravuga ngo mu gihe utagifite urukundo Umwuka arigendera. Umwuka ngo iyo abonye utagifite urukundo arigendera. Mwene data, birakwiye ko usaba Imana kugira ngo ikuzuze urukundo iminsi yose. Ukunda Imana n'umutima wawe wose, nurangiza ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda, ukunda abantu bose utarobanuye ku butoni. Nicyo Imana idushakaho, kandi Yesu Kristo yaravuze ngo nimukundana nicyo kizatuma bamenya ko mukomoka kuri njye. Bene data, birakwiye ko usaba Imana ikakuzuza urukundo, kuko Imana ikunda umuntu ugira urukundo, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo ibindi byose bizashira, ariko urukundo ntabwo ruzashira. Imana ishimwe. Bene data, mureke dusenge iri sengesho, Imana ikomeze twuzuza urukundo iminsi yose, kandi tube inzu y'Umwuka Wera. Mwuka Wera ahore muri twe. Inzu y'Umwuka Wera, nta kibi kigeramo, nta bugome, nta shyari, nta rwango, nta bwicanyi, nta busambanyi, nta businzi bugera mu nzu y'Umwuka Wera. Imana itugirire neza. Umwuka Wera, inzu y'Umwuka Wera haberamo urukundo, ubugwaneza, kwihangana, kwirinda, gukiranuka, gukora ibyiza, gusura abarwayi. Ibyo ngibyo nibyo bibera mu nzu y'Umwuka Wera. Birakwiye ko dusaba Imana natwe ikatwuzuza urukundo, kandi tukaba inzu y'Umwuka Wera, muri twe hagakorerwamo ibyiza gusa, tukirinda ikibi n'igisa nacyo, kugira ngo tuzagere mu ijuru amahoro. Imana ikomeze tugirire neza. Kandi impano z'uwo mwuka uzitugabire Mwami, ndetse ukize n'abarwayi nabo bakumenye Mana. Imana ishimwe. Birakwiye ko usenga Imana nawe muri izi mpano z'Umwuka Wera, Imana ikagusukiraho, Imana ikaguhaho, kugira ngo ubashe gukora umurimo wayo, kuko impano z'Umwuka Wera icyo zifasha ni ukugira ngo umuntu abashe gukora umurimo w'Imana, zikoreshe nk'uko ziri. Ariko niba Imana ikugiriye ubuntu ikaguha impano y'Umwuka Wera iyo ari yo yose, ntuyikoreshe uko bidakwiye, ntuyikoreshe
ukoresheje amarangamutima, ntuyikoreshe uko wishakiye, kuko iyi mpano Imana iguhaye ni ukugira ngo uyikoreshe ukora umurimo wayo neza. Imana ishimwe, kandi tuyisenge ikize abarwayi muri twe. Hari abarwayi barimo, ushobora kuba urwaye mu buryo bw'umubiri cyangwa urwaye mu buryo bw'umutima, ariko Imana byose irabishoboye. Kandi tubwire n'Imana ikomeze yigaragarize muri twe kugira ngo abatayizi bayimenye. Imana ibampere umugisha. Ndabwira n'umuntu utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, kugira ngo amwakire. Igihe ni iki, ejo ntituhazi. Mwakira kubera umwami wawe, akubera umukiza, kandi agufata ukuboko, kuko muri Yesu Kristo niho tubonera ubugingo. Ntawe uzajya kwa Data atamujyanye. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo mwakire. Ntabwo uzicuza kumukurikira, ntabwo uzicuza kugendana nawe. Imana ibampere umugisha. Reka dushime Imana kubw'ubutumwa bwo muri ndirimbo. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye kubw'ubutumwa buri mu ndirimbo. Natwe turakwinginze kugira ngo utwuzuze umwuka wera, kugira ngo tumenye uko twitwara, tumenye uko dukwiye gukora, kuko ijambo ryawe ryarambwiye ngo biburwa n'umwuka nibo bana b'Imana. Mana, turashaka kuyoborwa n'umwuka iminsi yose, kugira ngo tumenye ibyo dushakaho, kugira ngo tumenye ibyo tugomba gukora, kugira ngo tumenye uko tugomba kwitwara. Bankurikiranye nabo baye kuyoborwa n'umwuka iteka, kuko nibayoborwa n'umwuka ntago bazakora ibyo kamere irarikira. Bana nabo bagirire neza, ubashoboze, bo ntibakishoboza, kandi ubuzuze umwuka wera, kandi impano z'uwo mwuka nabo baziboneho mu izina rya Yesu. Abarwayi bakize, bafite intimba n'agahinda amahoro yo mu mutima, abihebye bagarukeho mu izina rya Yesu Kristo. Dusengeye umurimo wawe Mwami, gabanya abarimbuka, wongera abakizwa, batarakumenya baye kukumenya, abadahinduka ubahindure, abacitse intege bongerera imbaraga. Kandi tukweretse n'ababyeyi bategereje urubyaro, biteho baremera igitangaza, abadafite akazi ukabahe, ababuze uko babigenza ubiyereke bundi bushya. Urakoze kumvishe gusenga, icyubahiro ni cyawe ubu n'iteka ryose, amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ibampere umugisha, kandi biteho, ariko ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo. Naho ubutaha, bye.